Indirimbo ni "Nothing Gonna Change My Love For You", umuhanzi ni George Benson. Reka tukumve mu Kinyarwanda, komeze ibashimishe cyane. YouTube ni Peter Brown 2050, karediridi ikugereho. If I had to live my life Yaba nari mfite kubaho ubuzima bwanjye utandi iruhande, the days would all be iminsi yari kuba nk'aho ari nta kintu kirimo, ari ubusa gusa. The nights would seem so long. Amajoro yari kuba ari maremare. With you I see forever, oh, so Muri wowe mbonamo iteka ryose bigaragara. I might have been in love, Ese naba narigeze mba mu rukundo mbere? but it never felt this Gusa sinigeze niyumvamo ibyiyumviro bimeze gutya. Inzozi zacu ziracyari ntoya cyane, zizatugeza aho dushaka kugera. Ngaho mfata, nkomeza, sinshaka kubaho udahari. Nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Urabizi ukuntu ngukunda. Ikintu ukwiriye kwizera ni uko ntazigera nkubaza byinshi birenze urukundo. Nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Urabizi ukuntu ngukunda. Isi ishobora guhindura ubuzima bwanjye, gusa nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Niba koko ibidutegereje bitoroshye, urukundo rwacu ruzatuyobora nk'inyenyeri iyobora. Nzaba mpari rwose igihe cyose uzaba unkeneye. Nta kintu na kimwe ukwiriye guhindura. Ye nikundira uko umeze. Ngaho vayo tubirebane, nzatuma ubibona iteka ryose. Ngaho mfata, nkoraho, sinshaka kubaho udahari. Nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Urabizi ukuntu ngukunda. Ikintu ukwiriye kwizera, sinzigera ngusaba byinshi birenze urukundo rwawe. Nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Urabizi ukuntu ngukunda. Isi ishobora guhindura ubuzima bwanjye, gusa nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Urabizi ukuntu ngukunda. Ikintu kimwe ukwiriye kwizera, sinzigera gusaba byinshi birenze urukundo rwawe. Eric, nawe ikomeze gushimishe cyane. Nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Urabizi ukuntu ngukunda. Isi ishobora guhindura ubuzima bwanjye, gusa nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Urabizi ukuntu ngukunda. Ikintu ukwiriye kumenya, sinzigera ngusaba byinshi birenze urukundo rwawe. Nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye. Urabizi ko ngukunda. Isi ishobora guhindura ubuzima bwanjye, gusa nta kizigera gihindura urukundo ngufitiye.